열과 우러워 퀴즈과 우리 모시 우리 사 우러워 퀴즈과 Yesu nashimye inshuti y'umusaraba muvandimwe amoro y'Imana nabane nawe umuntu w'Imana bakugote uyu munsi ni umunsi mushya ni umunsi Imana iremye utarigeze kuba utazanagaruka ariko uyu munsi hari ibintu Imana yateguye uri hari Imana y'uyu munsi nusoma bibiri y'ijambo ry'Imana izatwereka yuko Imana yajya ihabisabira Imana Imana ikaza buri munsi ikaza ikoze yatekewe mu ijuru uri hari ibintu by'Imana bimanuka buri munsi reka nkwifuriza guhura nabyo hari abantu b'Imana mwahura none hari ikintu cyanze muri imisi itambutse yose gishobora kwemera none kuko hari ibintu byanga ku munsi hari umuntu agira intambara ku munsi runaka ako niko abaho n'umunsi wo gutabarwa hari umunsi Mordekayi bamushinga igiti cyo kumubambaho ariko niko habayeho n'umunsi wo kukirandura bakubwire rero uyu munsi izeri uzamuri ikiganza cye mu buryo bw'umwuka ubwire Imana uti Imana nkuramburiye ikiganza cyanjye kugira ngo Manu iva mu ijuru irimo ibintunga ubuntu bw'Imana burenze ubwo umuntu yavuga bumanukire ndagira rero ngo ibyo ngiye kubyature kandi uhagarike imigambi ya Satani uko Imana ikora uko na seki bakora kandi arakwanga ngo urakora iki rero urahagarara mu isi yunguka muri byavuze ngo kwa Yesu dufite ubutware dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo uko yatubwiye uhagarare usengera urugendo uri bugende uyu munsi usengera aho uri bwirirwe none usengera aho muza kuvugana usengera icyo uza kurya usengere ingendo zawe ukora usengere dosiye zawe watanze ahantu usengere ibintu byose ugiye kujyamo nurangiza ubwire Imana ngo ndashaka kuboko kwawe kwiza Imana kube kuri njye umeze nk'abantu mana we ubarahemuka ntujyuhemuka icyo wavuze uragishitsa wewe ntujyubesha ntujyuhinduka uyu mwanya nashaka kubwira ko rero usomye 11 mu Baheburayo niho nshaka kuvuga ndashaka kukubwira ko harimo urutonde rw'abantu bizera akureka mujye kuri Enoki ko kwizera kwatumye ngo Enoki anezeze Imana ngo ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye tekereza nawe ariko ibyo biri mu itangiriro ariko no Enoki agaruka no muri 11 mu Baheburayo Imana yagiye ifata kwizera kw'abantu ikakuvanamo ubuzima niyo mpamvu uzasanga Aburahamu ngo yizeye Imana bimuhwaniza no gukiranuka Bibiliya ikatubwira rero mu Baheburayo 3:1 waho 16:6 katubwira ngo umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana kuvuga ngo reka ryo jambo tureba 11:6 ndashaka kubwira ko umunezero umuntu ashobora ntawe yabona atizera Imana muri make mu kwizera niho dukura umunezero wo kunezeza Imana niho dukura ibituma tubasha kuramya Imana kwizera rero iyo kuri mu muntu ni igishoro kiba kimurimo ni ikibuga Imana ikoreraho kwizera gutuma ugira amaso ukabona Imana kwizera gutuma ugira amatwi yumva ijambo ry'Imana ukumva Imana ivuganye nawe kwizera gutuma ugira umunwa wo guhamya kwizera kuguha amaboko yo kwakira iby'Imana reka nkubwire ngo uyu munsi iyi tariki iyi saha ibuka ko ufite papa witwa Imana ugukunda kandi ukwitayeho nurangiza umwizere kandi umwizera umariremo volume ugabanye wizere burundu ntushidikanye ugire kwizera udashyizemo gushidikanya urete ubona ubwiza bw'Imana nibyo Yesu yabwiye abo kwaraza bashiki be ngo ni wizere urabona ubwiza bw'Imana iyo twizeye turabona ubwiza bw'Imana reka nkwifuriza kubona ubwiza bw'Imana uyu munsi kwizeze udashidikanya ko ni wizera urabona ubwiza bw'Imana urakoze Imana kumugisha amen Ibyo uvuga ni ukuri
ze.